ushobora kuba warumvishije nk'indirimbo hagati y'ibiti bibiri ndetse ukumva n'iyitwa ubara ijoro. Izi ndirimbo zombi ndakeka urazizi, yaba uri uwo mu kinyejana cyabanjirije cyangwa icy'ubu ngubu. Ndakeka nta muntu wabwira izo ndirimbo ebyiri ngo abure kuzimenya. Ni indirimbo z'umuhanzi Karemera Rodrigue. Uyu yitabye Imana yishwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane azira jenoside yakorewe Abatutsi. Amateka ya Karemera Rodrigue yari muntu ki? Yose ndayakuzaniye aha ngaha. Mu busanzwe amazina yiswe n'ababyeyi ni Karemera Rodrigue. Yabonye izuba mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na karindwi, avukira ndetse akurira mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda. Rodrigue akaba yari umwana w'imfura mu muryango wabo w'abana bane. Amashuri abanza yayize ku ishuri rya St Aloys Rwamagana, ni mu gihe ayisumbuye yayize mu isemineri ya Zaza iherereye mu karere ka Ngoma. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatatu, ubwo imwe mu miryango y'Abatutsi yamenweshwaga abandi bakicwa, yahungiye i Burundi akiri umunyeshuri mu mwaka wa kane. Aho i Burundi ni naho yaje gusoreza amashuri yisumbuye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na karindwi. Rodrigue yagarutse mu Rwanda abifashijwemo na Musenyeri Sibomana wifuzaga kuzagira Rodrigue umupadiri. Akigera rero mu Rwanda yaje guhita ajya kwiga iby'ubupadiri mu isemineri Nyakibanda iri mu karere ka Huye. Inzozi zo kuzaba umupadiri rero uko iminsi yashiraga indi ikihirika, Karemera Rodrigue yabonaga zitangiye gukendera, ndetse yaje guhagarika aya masomo ageze mu bufatiri, maze afata umwanzuro wo kwiberaho ubuzima bw'umukristo usanzwe. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatatu, Karemera Rodrigue yarushinze n'inshuti ye by'igihe kirekire ari we Mukakibibi Madeleine. Imana yahaye umugisha urukundo rwabo, aho babyaranye abana batatu gusa. Ubwo uyu muhanzi yicwaga mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, akaba yaricanywe n'umwana we w'imfura. Impamvu yo kuzaba umuhanzi rero Karemera Rodrigue si ikintu cyaje akunze, kuko yatangiye gukunda umuziki akiri umwana muto, ndetse ubwo yigaga mu mashuri abanza yaririmbaga muri korali, akaba n'umuhereza muri kiliziya. Ubwo rero yavaga mu byo kwiga amasomo y'igipadiri, Rodrigue yaje guhita ajya mu gihugu cya Autriche kwigayo. Yiga imyaka itatu ibijyanye n'umuziki ndetse no gucuranga ibikoresho by'umuziki nka piano, gitari, ingoma na za kazingura cyangwa se kazungu n'ibindi byinshi. Aya masomo yaje kuyasoza maze agaruka mu gihugu cy'u Rwanda akora umuziki, aho mu rugendo rwe nk'umuhanzi yamamaye mu ndirimbo nyinshi zitandukanye yagiye akora, zirimo ubara ijoro, kwibuka abantu, Sibomana, Mpinganzima, Mon Coeur Rebelle, mu kazi ndetse n'izindi nyinshi. Usibye gukora umuziki ku giti cye, yabaye kandi mu itsinda rya muzika afatanyije n'abandi basore batatu mu itsinda bise Pamalo, ryasobanuraga Pascal Augustin Martini ndetse na Rodrigue. Iri tsinda ryakanyujijeho muri muzika nyarwanda mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani mu ndirimbo nka Ihorere n'izindi nyinshi. Karemera Rodrigue akiri mu bahanzi bari abanyempano muri icyo gihe bashakishwaga, ndetse rwose uyu mugabo yari umuhanga. Usibye rero kuba yarashoboraga kwandika indirimbo ndetse no kuririmba, yari afite ubushobozi bwo kuba yakwigisha umuziki aho ariho hose mu Rwanda cyangwa hanze yarwo, kuko yari abifitemo uburambe, afitemo na diplome yabyo cyangwa se impamyabumenyi. Ndetse no mu nzozi ze harimo
kuzubaka ishuri ry'umuziki nyarwanda. Dore ubusobanuro bwa zimwe mu ndirimbo yaririmbye rero. Indirimbo ya mbere yayise Kwibuka, yayihimbiye inshuti ye magara Kabasha Edmond, biganye muri seminari nto ya Zaza. Uyu Edmond rero yarapfuye, bibabaza cyane Rodrigue, bituma amuhimbira iyi ndirimbo yitwa Kwibuka. Iyi ndirimbo ya kabiri bayita Indahiro, ni indirimbo yahimbiye umufasha we yakundaga cyane ariwe Madeleine. Indirimbo ya gatatu bayita Umukazi, ni indirimbo yahimbiye inshuti ye nyuma yo kumubwira inkuru y'uburyo umukobwa bakundanaga yamubenze akisangira umusore wakoraga muri Electrogaze icyo gihe. Indirimbo ya kane Ubara ijoro, ni indirimbo yahimbiye nyirarume wari waragiye muri Uganda, bakaba bari bamaze igihe batavugana. Yifuzaga ko uyu nyirarume yagaruka, ati bakuru bawe, barumuna bawe ndetse ukuruje, ati baragukumbuye ntiwabamenya, imvi n'uruyenzi. Tariki 20 Gicurasi mwaka 1994 nibwo Karemera Rodrigue hamwe n'umufasha we ndetse n'umwana we w'imfura witwa Karemera Valère bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi nyuma yo kugabwaho ibitero n'interahamwe aho bari batuye i Gikondo kuri Camp Zero. Uyu muhanzi akaba arashwe. Gusa abana babiri ba Karemera Rodrigue aribo Bigabo Janvier na mukuru we Iradukunda Valère Karemera babashije gucika interahamwe muri icyo gitero cyari kibateye. Uyu munsi bakaba bakiriho. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, umuryango wa Karemera Rodrigue ukaba waramenye amakuru y'uko nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, umuryango we ukaba waramenye amakuru y'uko hari undi mwana uyu muhanzi yasize yibarutse ku wundi mugore. Uyu mwana kuri ubu nawe akaba ariho atuye i Rwamagana, akaba yitwa Karemera Patrick. Hirwa ya muzika rero, Karemera Rodrigue yavugaga neza indimi esheshatu arizo Kinyarwanda, Icyongereza, Igifaransa ndetse n'Igitaliyani, Ikidage ndetse n'Igiswahili. Dore zimwe mu ndirimbo ze ziri mu ndimi z'amahanga: Mon cœur bleu, Leading Peace n'izindi nyinshi. Nubwo imyaka 31 ushize yambuwe ubuzima rero, ariko uyu munsi ibihangano bye biracyakoreshwa n'umuryango nyarwanda ndetse n'isi muri rusange, bitewe n'ubutumwa bukomeye yatangaga muri izi ndirimbo ze. Njye nari Emmanuel, iyi ni Newsline. Kora subscribe niba utarayikora, ujye umenya byinshi wahishwe ndetse n'amabanga